Ijisho umuhono. Semanza se yavuyemo. Yafunga bari. Arabishe we. Karoba byabonaniye buriya. Abagabo bamaze gucika intege. Akare kare turazifite. Wewe turatubona mu kanya. Wetse mu kanya muratubona. Ntabwo ndimo ndi kure. Abasore bose agiye yiteze ibitambaro birakura. Urani ndio wipfutse se? Natera mu ruhande rwo adatera kuri atere pfiri ariko aho ukuyemo mwana. Harabaye igitego ko. Se bigenze ute? Ako chunga amaguru yose arayazi. Jacques imbere wowe. Shyira imbere. Reka gucenga. Ndebe. Nese buri guhereza n'utari. Oya Jacques arahereza n'utari. Namuhereje nakubitamo ishoti. Makwambe. Koko. We mwatakasha. Yoweri teramo ishoti. Amasebe y'abantu kuko bari urabona ko badutsindishije. Nitegeka wari ukoze. Tegeka urabona ko yaradutsindishije igitego. Tegeka hariya ni Imana ikigaruye. Buriya tegeka ahantu rwose. Wese ari kuwufata. Hariya tegeka yaradutsindishije byararangiye. Uyu mupira hano tuba tuwukurikiranaho. Dore nguwo. Dore nguwo umupira tuba tuwukurikirana kuri VAR. Yabanetse. Umusaza arawusifura nta mukino. Azi kuwusifura. Nta gusifura neza. Agushyiremo n'abafana bose hariya bajyemo. Sitade ko yari yuzuye batazagira. Aramusiga. Kwiruka do. Yirutse Umupira. Ahubwo nibyo abagabo bari kubakorera. Ni meza. Hagera hindukira. Ngaho mbwira ndagenda nkubwira. Arawumuhaye. Yakare. Abagabo bakeneye igitego vuba. Oya ari muri kayi. Ikibuga muri kucyegera. Nabo barayatanze ejo bundi. Wera yatanze. Nawe nyine arayavuga. Abo rubyiruko rwose barimo barayavuga. Yasi batazamugomba kuyazana nyine mwese mu itsinda. Ubundi abantu bose bagiye bayizanira amatsinda agiye abaha bakayishyura. Oya ntahandi abo bose Mugimba nawe ntayo. Amatsinda bagiye batanga ndahazi. Niba Mugimba ntayo yatanze nawe n'ubwo akabanda hari ntayo gusa babaye ahangaha. Tombora yaratanze. Bagera muri batandatu. Aho bihorera. Abo nyine barakora mu itsinda bazayishyura. Icyo bisobanuye. Abo ngabo batatu badahari, ayo badahari batatu murakora mu itsinda bazayishyura. Ariko bande, ariko njye ndi kubaza umuyobozi uyobora aho ngaho. Noneho wowe yamuguriza. Njyewe ibintu byo murimo njye ntabwo nzi ibyawe. Iryo tsinda ryanyu ariko rigira ubuyobozi cyangwa ntabwo? Niko iryo tsinda rifite ubuyobozi cyangwa nta burimo? Sebu. None se ubu udashaka gufata umwanzuro w'itsinda?